Umunyeshuri wacu wifuza kuba yakorana natwe akaba yabaga mu ntara kandi dukorera i Kigali, akaza kwigira i Kigali adafite umuryango i Kigali, twe tumufasha iki nk'ishuri aba yatuganye? So ikintu cya mbere dufite amacumbi. Yego. Baracyahita amacumbi cyangwa se dufite aho baryama. Yego. Bivuga ngo dufite amacumbi babiga baba mu kigo. Waba wiga indimi, amategeko y'umuhanda, gutwara ibinyabiziga, ikintu cyose abiga iwacu na mekanike. Dufite amacumbi barya mu gitondo cyo twita ngo ni heavy fast, bakarya saa sita cyo twita ngo ni lunch, bakanarya na nimugoroba cyo twita ngo ni dinner mu macumbi. Kuryama ni bisanzwe, baryama kuri matera nk'abandi, isuku ni isanzwe nayo, n'imirire nayo irasanzwe, ni imiceri na amafiriti ndetse n'ibishyimbo n'akawunga. Ibi byose rero n'ubundi ku munyeshuri wo mu ntara akeneye kuza kwiga iwacu turabafasha. Ndibaza ikibazo mbajije n'ubundi n'abandi bagiye bakibaza ariko basubizwe biba birimo nta kibazo. Gusa ukwezi kumwe iwacu mu macumbi iwacu kwezi kumwe, amafaranga wishyura aba ari ibyo bintu byose. Uza witwaje amashuka n'ibikoresho by'isuku gusa n'imyenda yawe, ibindi byose biba biri mu kigo ubisangamo. Matera isangamo, aho uryama urahasanga, icyo uzana gusa ni brosadi, rame de papier wenda, udukoresho turanye tw'amasuku y'iwawe, nta kindi. Ni ukuvuga ngo n'ubundi ku munyeshuri uje kuba mu macumbi, n'ubundi nk'uko twe dufite intego yo kwishyura, ko wishyura rimwe intego akaba ari yayindi, nabwo no ku macumbi niko bimeze. No ku macumbi araza niba azamara amezi 2 cyangwa se amezi 3, no kuri perime mu kwezi kumwe bamara. Araza akishyura ukwezi kumwe kwiga imodoka, ukwezi kumwe kuba amacumbi, n'ukwezi kumwe n'ubwo n'ukwezi kumwe kwiga imodokari, kurimo n'amacumbi, kurimo n'aya prozwari. Ubwo mu kwezi kumwe ava iwacu afite perime, yarize prozwari, afite na perime, yaranaryamye yaranariye kandi neza. Nizere ko musubijwe, hanyanjyana n'umuntu wari wakimbajije ariko nizere ko ashubijwe. Rero umuntu utubona turi kuganira natwe, ujye uca muri comment tubwire nawe ikibazo dufiteho twe twagusubiza. N'icyo waba ubona